Uriya musozi mureba hakurya w'umukara niwo musozi wa Ndiza. Iriya misozi mubona hejuru nanone izamuka irengaho, ore uyu musozi ni umusozi umwe nk'uko mubibona urazamuka. Buriya hariya tugeze aha murabibona yuko ari umusozi umwe uzamuka uzamuka. Uyu musozi ni uwa Ndiza tukiriho turareba, uyu musozi ni uwa Ndiza ukiriho. Inshuti za Mombasa Official, mwiriwe neza. Nk'uko mubibona rero naje kubereka ibyiza bitatse u Rwanda. Uyu munsi turarebera hamwe umusozi wa Ndiza. Hari abantu benshi batazi umusozi wa Ndiza, ahantu uhereye, ukuntu uba umeze n'ahantu ugarukira. Umusozi wa Ndiza twongere tubibutse yuko ni umusozi uherereye mu karere ka Muhanga, mu ntara y'Amajyepfo nyine nk'uko mubyumva ni mu gihugu cy'u Rwanda. Nagira ngo rero mbereke ahantu uhereye, ahantu hitwa Epfira muri za Ndusu, ahajya kwegerana na za Musanze. Noneho ukazamuka ukazamuka ukarangirira Rwiriya, ahantu bita za Buringa, ujya gufata mu mujyi wa Muhanga. Okay, nk'uko mubibona rero ndagira ngo mureba iyi shusho, iyi foto, uriya musozi mureba hakurya w'umukara, hakurya uringaniye niwo musozi wa Ndiza. Hariya turi gufotora ni ahantu bita muri za Ndusu. Iriya misozi mubona hejuru nanone izamuka irengaho, iyi ngiyi ni hariya ni muri Musanze, ni mu birunga. Ahubwo nuko ari igihe cy'imvura, ubu nakabafotoreye n'ikirunga nkakibereka, ariko ndaza kukibereka. Ore uyu musozi ni umusozi umwe nk'uko mubibona urazamuka. Buriya hariya tugeze aha murabibona yuko ari umusozi umwe uzamuka uzamuka. Hariya tugeze rero ni Ndiza nyine yo muri Rongi, mu murenge wa Rongi, akarere ka Muhanga. Wakomeza ukazamuka uyu musozi wose, ubu ni Ndiza, uyu wose ni Ndiza, ni Ndiza. Ahangaha tugeze ni Ndiza, iriya ni Ndiza yo mu murenge wa Kibangu, murenge wa Kibangu hariya. Hari inyuma niho bitaga i Nyakabanda, abantu bahazi. Ugakomeza ukazamuka ukazamuka ukazamuka, uyu musozi ni uwa Ndiza tukiriho turareba, uyu musozi ni uwa Ndiza ukiriho ureba. Ukomeza ukazamuka, dore hariya ni aho bita ku cyuma, ngira ngo murahabona antene zigera kuri ebyiri. Reka nze nzizuminge muzirebe, murazibona. Izo ngizo ni antene zo ku cyuma. Uyu ni umusozi wa Ndiza tukiriho. Tugakomeza tukazamuka tukazamuka, Ndiza yose, iriya yose ni Ndiza. Ugakomeza ukazamuka ugakomeza ukazamuka ugakomeza ukazamuka. Buriya tugeze hafi ya za Buringa. Ugakomeza ukazamuka, aka gati gakingirijeho, ariko murareba neza hirya hakurya hari umusozi, uriya wose ni Ndiza. Noneho ikarangirira hariya, ahangaha ubona umusozi usa nk'ucuramyeho. Hariya niho bita i Buringa. Hariya rero iyo uhageze uhita ufata umuhanda uva Ngororero, ugahita utambika ujya i Muhanga. Nk'uko mubibona rero uyu musozi ni umusozi muremure, urabona uva i Muhanga ahegera mu mujyi, ugakomeza ukamanuka ugakomeza ukamanuka nk'uko twabibonye, ugakomeza ukamanuka ugakomeza ukamanuka. Ni ukuvuga ngo uzengurutse ikintu cyahoze ari komine Nyabikenke yose. Ugakomeza ukamanuka ugakomeza ukamanuka ugakomeza ukamanuka ukamanuka, iriya yose ni Ndiza, iriya yose, uriya musozi mureba hakurya muremure nyine, iriya yose ni Ndiza. Ugakomeza ukamanuka, ngira ngo muri kuyireba, ugakomeza ukamanuka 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 ukamanuka, ukarangira hariya epfiri ya za Ndusu. Ahangaha mureba udusozi hakurya dusa nk'utuzamuka ahangaha nyine. Aha ngira ngo muri kubona wa musozi ahantu urangirira ni epfiriya nyine nk'uko nabibabwiye. Ngira ngo ibi muri kuhabona epfiriya aho bita muri Ndusu. Ikirunga nabwiye ngo ndabereka ibicu byagifashe byakibundikiye, ariko nzakibereka. Ni ikirunga cya Muhabura. Uyu wose ni umusozi wa Ndiza rero. Uyu wose kuzamura, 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 kugeza hariya tubona umusozi ugize usa nk'uwibiritsemo hasi, aho bita Iburinga. Aha, nshuti za Mombasa Official rero, ndagira ngo nabereke ku Ndiza ntabwo dufite, ntabwo ari icyaro nk'uko mubibona. Ifoto iri imbere yanjye, murabona hari ibyiza byinshi tumaze kugeraho ku Ndiza. Murabona ibitaro bya Nyabikenke, reka abe aribyo duheraho, reka mbizuminge, murabibona. Ibi ni ibitaro bya Nyabikenke, murabibona, reka mbibereke neza. Ibi ni ibitaro bya Nyabikenke. Noneho hariya hakurya twabonye yuko uriya musozi wo hejuru ni uwa Ndiza. Ahangaha iyi misozi yo hasi naho bita za Rongi, aha bakaba bita za Gasagara hariya hepfo. Noneho ibi ni ibitaro bya Nyabikenke, Nyabikenke Hospital. Noneho rero iyi ni gate ya mbere yo hepfo, urazamuka gutya ukagera kuri gate ya ruguru. Kariya gasantere ni agasantere ka Ruhina, bakita agasantere ka Ruhina. Hariya barahacururiza, iyo uri hano ku bitaro uhita uzamuka ukajya gufata ikintu hariya. Usibye ko iyi nzu y'icyatsi ifite amabati y'icyatsi iri hano haruguru y'ibitaro ni kantine, uragenda ukaguramo icyo ushatse. Dutambitse gatoya rero, iruhande rw'ibitaro urabona iyi nzu y'amabati atukura, kanyizuminge nayo, amabati atukura, iyi ngiyi ni umurenge wa Kiyumba. Noneho iri ngiri ni isoko, hano harimo umuhanda. Iyi nzu ifite amabati atukura, ifite irangi ry'umuhondo, ni urukiko rwa Kiyumba. Noneho izi nzu z'aha ngaha hepfo, izi ngizi zifite amabati atukura nanone ariko ateye z'umutuku, zirimo akantu k'akaderi k'umuhondo. Ibi ngiri ni amacumbi y'abaganga. Uyu nguyu aha ngaha ni akagari ka Ruhina, ngira ngo murahabona ukuntu ari umujyi, murabubona iki giti cyankingije, ariko murabibona ukuntu mu by'ukuri abantu bavuga ngo aho hantu ngo ni habi, ngo ni icyaro, ariko urabona yuko mu by'ukuri ari ahantu heza kandi hashimishije, ndetse hateye amatsiko yo kuhagera. Noneho rero dusubiye inyuma gato, hano nababwiye ko harimo umuhanda ari wo uyu nguyu. Uyu nguyu ni umuhanda uzamuka hano mu gasantere, ukazamuka ukagera ahantu bita mu dusantere nyine, ariko hari na tiveti ya Nyabikenke, dore ngiyi yubatse hano, iyi ngira ngo murayibona hano, iyi ni tiveti ya Nyabikenke. Iki cyose ni ikigo cy'amashuri. Ukamanuka rero hasi nanone, uyu ni umuhanda, hariya naho bita Kanyanza, kuri paruwase Kanyanza, hariya haruguru ni amashuri ya Kanyanza nyine. Iyi ngiyi niyo bita paruwase Kanyanza, ngira ngo murayibona. Iyi ni paruwase Kanyanza, iyi ngiyi. Hano naho hari ikigo cya primaire, ngira ngo murakibona. Ukamanuka rero ugana i Remera. Uyu muhanda rero urakujyana ukakugeza i Muhanga. Nk'uko mubibona hatuye abaturage b'abasirimu bafite amazu meza, murayibona Nyabikenke yacu ikeye, Nyabikenke nziza. Nk'uko mubibona, murabona yuko ari agace keza kandi nawe wasura ukaza tukareba ibyiza bitatse u Rwanda. Ariko ntarasoza, reka mbereke cya kirunga cya Muhabura. Reka mbereke cya kirunga cya Muhabura, ndabona ibicu byakivuyeho. Ahangaha turi ubu ngubu nshobora kuba ndeba ikirunga cya Muhabura, reka nze nkibereke. Ngira ngo muri kukibona, dore cya kirunga cya Muhabura. Hariya buriya ni Musanze, hariya ni Musanze. Iki ni cya kirunga cya Muhabura, ngira ngo muri kukibona, ngira ngo muri kukibona. Dore ngikiriya, dore ngikiriya kiriya, dore buriya iriya ni imisozi iri hakuno yacyo, hariya ni Musanze, murakibona. Ikirunga cya Muhabura. Dore ngikiriya, aha dore ngikiriya, urakibona. Murakoze rero. Ok, inshuti za Mombasa Official rero, nagira ngo nabatembereje, mwabonye umusozi wa Ndiza, mwabonye ibyiza dufite hano iwacu i Nyabikenke, hano iwacu ku Ndiza. Ngira ngo nawe ahantu uri hose watwereka tukareba ibyiza bitatse u Rwanda, ukagenda ukereka abatuye u Rwanda ibyiza bitatse u Rwanda.